Camera, banguka jama, bya bintu nibyo. Camera, banguka mayi, camera, genda gake utatuma batume. Chéri, oya. Bébé. Urayireba gute yamaye muga yapu muga bikubise hasi muga ba bantu yamaye, akira ibyawe, fata mikoro atayinywa atahamba barira. Mbigenze gute? Ndose ko kambwiye ngo nyigwe abakahita bikubita hasi. Nta kimwe ahubwo muga yego. Mbese muga kumbwiye ngo nyimuhe aba bantu bakahita bikubita kandi bari bahagaze, ni wowe ubikoze. Ubivuge cyane. Mu rugo, garuka mu rugo, garuka mu rugo. Ndi kubaba. Urimo urababara. Ngaho. Wa mugabo wakijije abagore. Oya. Cameraman, waje hano ukareba ibintu. Baby, you need Uyu ni umugore wanjye, uyu ni umugore wanjye. Nta mugore wambwiye ko ufite, genda uyu. Noneho urabivuga ni Kamera. Oya, ntabwo bikunda. Kurikira umunsi ku munsi, ndagushimira wowe wakoze subscribe, nawe utarayikora ubu nicyo gihe kugira ngo uyikore. Iyi ni Sawa Sawa Show nk'uko mubizi rero. Kiroso bibaye ngombwa ko aba adahari kubera inkuru yihutirwa kandi inkuru igomba kugera ku bantu bose kugira ngo tuyimenye aka kanya. Rero mfashe akamoto ndirukanka mu rwego rwo kugira ngo nanjye ndebe ko iyi nkuru itancika. Nk'uko mubizi, musanzwe mubizi ko ndi cameraman, ariko aka kanya nanjye ndavuga nibwo ibikoresho bihari, reka nshaka umuntu anyunganire nanjye nze nkavaringe ino nkuru. Aka kanya rero ntabwo ndibutinde cyane, ndi kumwe n'umubyeyi igira hino. Ni umubyeyi ufite ikibazo, ariko uburyo yamamagayemo ni ikibazo gikomeye cyane. Igira hino, banguka mama. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Umeze neza? Meze neza. Umamagaye wirukanka umbwira uti ibintu byacitse hano, hari ikibazo, ati ibintu birakomeye. Bimeze bite hano? Njyewe ikibazo nari mfite ni umugabo bamwe bambwiye ko anca inyuma, sinabyemera. Ariko nza kubaza umuganga, hanyuma ambwira ko muri aka kanya hari ikimenyetso ndi bubone cy'uko hari ahantu ari kunca inyuma kandi busange bafatanye. Ubu bivuze ngo bari hano? Barahari hano, niyo mpamvu nari nguhamagaye. Umamagaye wirukanka umbwira uti ati mbabarira, ndabona nti Kiroso nahora mbwira ati mwihorere, we fata ibikoresho niba bihari, hanyuma uze wirukanka umfashe kuri iki kibazo. Umugabo yakuzengeje igihe kingana iki? Hamaze igihe kinini cyane ko rero agiye mu mahanga, hanyuma ubwo aho aziye niho rero bambwiye ati nubwo utabizi, umugabo wawe amaze iminsi aguca inyuma. Bivuze ngo amafaranga yakoreye hanze arimo arayarya n'abagore hano mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo yaje mu Rwanda atangira kwinjoyinga. Ubu reka tubite amahabara, kubera ko buriya se twabita abagore se? Ni amahabara. Umugore ni wowe? Ni amahabara. Ni ahagana he rero? Ni hano hepfo, niwe ngenda kujyana. Cameraman, bose babikurikire babirebe ibigiye kubera ahangaha. Njyewe ntanjye simbizi, umugabo simuzi, naho yabikoreye nabizi, umugore niwe umamagaye. Icyo nakubwira, guma kuri channel, ugume kuri TV, iyi ni Sawa Sawa Show, tugendane kugira ngo tumenye aho ibyo bibazo biri. Banguka twihute tujye kureba uko bimeze. None se uwo mugabo mwe mumaranye igihe kingana iki? Twari tumaranye imyaka 3. Imyaka 3, mwarabyaranye? Tubyaranye umwana umwe. Twabyaranye umwana umwe, ahita ajya mu mahanga, hanyuma rero yari afite akazi. Cameraman, banguka banguka. Kararangira, ubu ngubu yaje muri Afurika muri uku kwezi. Rero nibwo yatangiye izo ngeso zo kunca inyuma, ariko ntabwo nabyemeraga. Mbyemeye Ni muri hano iyi inyuma? minsi. Ni hano inyuma. Hehe ko ndeba sari? Uriya muryango. Wowe uriya we? Uriya ukurikira uyu nguyu. Ngwino turebe ko numva se siko harimo abantu ahari. Cameraman, banguka twumve ibyo ari byo. Camera, banguka jama, bya bintu nibyo. Cameraman, banguka mayi, cameraman, genda gake utatuma batume. Ah, chéri, oya. Bébé. Uzibuka ari ibyo nibyo. Barimo hano. Niba se cyangwa ntabwo urabona hano ni mu marogi, ntabwo twamenya niba ari bo cyangwa atari bo. Amajwi. Nibo, ngende. Ese umugore usanzwe umuhoze? Umugore baramumbwiye, yageze no kumubonaho, ariko ndashaka kureba niba ari we. Ubu arimo hano? Barimo, ndabizi neza ko muganga yabimbwiye ngo ndasanga banafatanye. Cyangwa ni kuri rugi, dore ntari urundi rugi cyane hari. Oya, njye bandangiye ku muryango wa kabiri. Vaye tubanze turebe niba cyangwa na hano barahari. Cameraman, jya uze. Aho nta barimo. Hano ko ndeba hari abantu barimo se? Cameraman, nta bantu hano barimo, ndebera. Ni ukuvuga ngo abo bantu bari gutaka, bivuze ngo abo bantu bari gutaka hariya hirya nibo. Dore cameraman, hano babirebe, hano nta muntu urimo, dore dusanga hano nta muntu urimo. None se madamu, umva se nkubwire, uwo mugabo wawe ni ukuvuga ngo amaze imyaka 3 hanze. Kadukinga urugi rw'abandi. Afite amafaranga se nibura? Amafaranga yarayazanye ko yari yaragiye mu kazi. Mu kazi? Yego, ahubwo aho kugira ngo ayazane aduteze imbere, yahise ayatwara mu mahabara. Vayo turebe ibyo ari byo. Hakujya ubanguka, dore niwe nyiri ikibazo. None ngaho njye reka twumve nanone ibintu biri kuberamo hano. Mudukingurire sha, mudukingurire. Mufungure ngwino ngo my cameraman dog na n'uyu nguyu, n'uyu. Baby. Ubu koko niwe wankoreye ibi bintu? N'uyu nguyu. Baby. Wowe wanshinze, wowe uri kubeshya. Yewe, reka kubakute, ndabona banafatanya ahubwo. Uretse ko ndeba bafatanye, niko ko ndeba mwafatanye, byagenze bite? Byanze. Byanze? Byanze. Iki byanze? Ibiki se byanze? Kubikorana byanze. Iki ni igihano. Mwasambanye se? Eh? Mwasambanye? Sister, wait. Ni bite wowe uri kumwe n'umugabo wanjye? Musohoke muze hano sha, ndabashaka kukamana nanjye buriya. Muze hano, muze hano, muze hano, ibintu byakomeye. Muze hano mufatanye gutyo babirebe. Uyu niwe mugabo wawe? Ni uyu nguyu ni umugabo wanjye. Niwe? Niwe uyu nguyu. Kamera, unarebemo imbere, harimo inzoga, harimo imyenda bari bakuyemo byose. Winjiye murebe, urebe ibintu biri byabereyemo hano. None se mva mbabwire, mwafatanye mukitangira kino gikorwa? Oya, tugiye Guhaguruka rata. Tugiye kubyuka. Byanze. Biranga. Twese nyine twaje. Eh? Tugiye guhaguruka biranga, twese tubona turahagurukiye. Mugiye guhaguruka byanga, muhita muhagurukira rimwe, ariko ubwo mwari mutwumvise? Twari tugiye nanjye gukingura. Ase chéri, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Hanyuma se umva se, muganga wawe ko Yewe, yakubwiye muganga ngo yampaye ikimenyetso, arambwira ati n'ikimenyimenyi urasanga bafatanye. Ko urasanga bafatanye, bivuze ngo ubu tumuhamagare tumenye ibyo ari byo. Hamagara muganga kugira ngo wemere ko ibyo mbonye ari byo. Arahita akubwira. Mwarandagesheje se? Okay. Mu mudogo. Mugume hamwe mubanze mwumve. Warandogesheje. Mugume hamwe. Iri habara warikuye he? Ibyo muganga yambwiye ngenda ndabona ari byo. Ikimenyetso yampaye ni iki ngiki, ko ndi busange bafatanye. N'uyu nguyu mugabo wawe? Uyu mugabo wanjye ni uyu. Okay. Reka noneho duhamagare muganga, urumva? Yego. Adusobanurire. Akirashyira muri nimero za hano muri telefone yanjye, hanyuma turebe uko bimeze. Zandikemo, andikamo, dore ngibyo. Hanyuma asobanure bino bintu uko bimeze, abantu bafatanye. Bo izi ngizi. Allo, mwiriwe neza? Ye, ndakumva mwana wanjye. None se muga, Ninde tuvugana, uherereye hehe? njye ndi umunyamakuru wa Sawa Sawa Show. Hari umudamu wari wamamagaye. Urashaka iki wakanda ngo yego? Arambwira ati hari ikibazo gihari kijyanye n'uko ngo hari umugabo we umuca inyuma. Yego. Hanyuma rero ubwo twahuye, anjyana ahantu uwo mugabo we yamufatiye. Uwo mudamu? Yego, mugoye muvugane. Ni wawe tumaze kuvugana mu kare mwana wanjye, mubwira ko umugabo we twamufunganiye n'ishoreke yari afite y'indaya ye. Yego, uwo mudamu rwose tusanze bafatanye, bambaye n'ishuka, banze kurekurana, bambaye n'ubusa. Ye, ibyo nibyo yansabye. Muvana iki mwana wanjye? Umudamu muvana iki? Njyewe yanyitabaje, arambwira ati vayo nguhe inkuru, umugabo wanjye avuye hanze vuba, afite amafaranga, atariko amafaranga yose agiye kuyamarira mu mahabara y'abagore. Ye. Arambwira ati rero vayo kugira ngo umugabo wanjye atazongera wenda kuvuga ko ibyo bintu bitabayeho, umfate inkuru. Ye, umudamu wangejejeho ikibazo cy'umwana wanjye, avuga ko umugabo amuca inyuma. Uranyumva? Ndakumva neza. Ambwiye ko amuca inyuma mwana wanjye. Ambwira, namusabye amafoto n'amazina. Ye, n'agatabi k'abakuru, inzoga y'abakuru mwana wanjye, udufaranga yaratwohereje. Agatabi k'abakuru, inzoga y'abakuru yarabitanze? Ye, yarabitanze mwana wanjye. Mubwira aho agomba gusanga umugabo we, yewe abashoreke bari kumwe mwana wanjye, aho twabafungiye mwana wanjye. Turahagararanye ahangaha. Niho bageze. None nese muga, kugira ngo barekurane, kundi bafatanye, kugira ngo nibura umugore aganire n'umugabo we, biragenda bite koko? Ngoga mutubwire vuba mwana wanjye, ndi gufasha abantu, hari umusaza turi kuvura mwana wanjye. Tubigenze gute se ko bafatanye? Ye, bafatanye, niko nibyo wabikoze, urumva? Mubwire ko agomba kumusanga aho ngaho, niwe mwahageze. Mupfana iki mwana wanjye? Mupfana iki uwo mugore? Umugore waje twazanye ahangaha? Yego. Muga nakomeje kukubwira yuko yaje anyitabaza njye ndi umunyamakuru. Nese muga ko yatwitabaje kugira ngo ma oya muga nukuri dusabye imbabazi we. Muga nukuri dusabye oya muga ntango tuzongera basi. Ntango tuzongera. Ndakumva. Uyu mudamu wanzanye muhe mikoro. Ese muga uburi murayireba yamaye. Muga yapu muga bikubise hasi. Muga babantu yamaye. Akiri byawe fata mikoro atayinywa atahamba barira. Mbigenze gute? Ndose ko kambwiye ngo nyigwe abakata bikubita hasi. Nta kimwe ahubwo muga. Yego. Nese muga kumbwiye ngo nyimuhe aba bantu bakahita bikubita kandi bari bahagaze. Ni wowe ubikoze? Akimukubite avuga ngo garuka mu rugo garuka mu rugo. Ngo mukubite ngo kimukubite umugabo ngo hano hafi ya kabuno amubwira ngo garuka ubwire umugabo ngo garuka mu rugo garuka mu rugo kimukubite. Garuka mu rugo garuka mu rugo garuka mu uzongera ntubona ibintu dore ukuntu bameze dore ngo nurebe ukuntu bafatanye. Urimo uragira ute? Ndi kubaba. Urimo urababara? Ahantu wanzanye ni bebe. Nase muga nanjye ntabwo nzanga ibi bintu uba ukoze gutya hari gutya hano udahari ibi bintu bikorwa gute? Ba sogokuruza se bari aho ngaho? Oya oya ndi kumwe n'umugore. Ubonye ikizi by'uyu munsi. None se none se uretse bino bintu wenda ukoreye aha ngaha ibindi bintu mwaba mukora byaba ari ibiki kugira ngo abantu bajye babagana? Ababuze urubyaro murarubaha? N'ababuze igikundiro yego turakibaha mwana wanjye tukabafasha bagatunga bagatunganirwa ndetse n'ubutunzi tugatanga bagatunga bagatunganirwa uranyumva mwana we. Ubu nyashaka naza mu kayama. Twagufasha mwana wanjye twagufasha ariko ibyo ntabwo ari byo mwana wanjye byako bizakuzana bizakuzindura cyangwa duhamagare. Hanyuma wenda ibi byo bikoze mu maso ndeba n'abanyarwanda babireba abari hanze rero bubafasha gute? Abari hanze rero dufite imbaraga z'abakuru ifoto amazina nawe uherereye twagufasha uranyumva? Ndakumva. Yego dore mu birunga bya Nyamuragira mwana wanjye tumufashije aho ngaho rero mwana wanjye reka dufashe uyu mwana wanjye. Muga ikibazo cya nyuma abari hanze babashaka byagenda gute rero? Uraza gushyiraho amanimero yacu mwana wanjye umwana yiguhe araza kuyiguha mwana w'umukobwa yewe w'umudamu. Yego muga murakoze ku byo mukoze rero turabashimiye cyane ubwo wenda araza kuza kubavugisha. Yego wakana we. Tuba murakoze. Icyo nge wari wanzaniye cyarangiye. Amikoro yanjye rero nge ni iki se kandi? Umva garuka hano. Dore ko akagenda. Umva mwaretse kurwa. Dorinde wanshinze we. Shiringi me. Umva mureke kurwana mureke kurwana. Mva ku mugore. Uvuye kwambara ku mugore. Wereka mubwire wa mugabo. Umva mbabwire mureke umva nyamabwire mureke kurwana. Wambwiye ko nta mugabo ufite please nta mugore ufite. Nta n'umugambi wabyiboneye urumva? None se reka ibyo twahuzaga nabyo ngiye guhera nona. Njye nawe duhuza. Mva ku mugore. Gushira amatura twaryamanye. Mwaryamanye amatura angahe? Twaryamanaga ku ntoboro. Amatura aranga. Guhera mu kwa gatanu. Urumva ko wasaga. Hari umunsi wigeze uza utariye. Guhera mu kwa gatanu mujyana. Kuko buri munsi. Okay, none ibyo twazaga agenda uzaga kwa amafaranga yawe. Kunda. Reka uzaga kwa amafaranga. Irangana ishaka. Wowe urita umugabo, umva se. Wowe urita indaya y'umugabo, urita umugabo, umugore w'umugabo ngo Kiriye igihe kiriye kari umugabo we. Hanyuma se wowe wumvaga ko uyu nguyu None twaryamanye nk'iki? None se uri indaya ye? Njyewe. Uri indaya. Njyewe nari ndi umugore we. Ahubwo igihe kari umugore we. Umva nkubwire. Ibyo twahozaga byarangiye. Umva njye nkubwire. Ko ndi umusore birumvikana. Ariko noneho ubona ko mfite umugore. Umva Utazamenyera. Umugore ko Ngondekera madamu basi. Basi usenyera urugo. Ndakwingiza basi usenyera urugo. Gusenyera ngewe ngewe hari urugo ufite. Okay, ngondekera ze kandi tuzabyibuke. Basi numvikane n'umugore wanjye basi ndebe ko. Mwumvikane se mwapfuye iki? Ariko asanze nakoze amakosa. Ubu ibi bihano ubonye, ntabwo bikunyuze. Aya makosa ndekura nyine tubanze tuvugana aya makosa. Muhagarare hano. Hano aha ngaha. We umva se, reka kurwa. Wagiye kuzana umugore, wagiye zana fata agacupa kawe basi. Umva se. Vayo hano. Reka ba. Umva se. Mureke nje mbabwire. Sibyo mureke kunira stress. Waretse agasaba umugore. Waretse agasaba umugore w'imbabazi. Hagarara aho ngaho. Saba umugore wawe imbabazi, umugore utazongera. Guma aho ngaho nawe. Guma aho ngaho. Yego rasa. Wabitewe ni? Ndabajya hagati. Iki wamburanye? Yego. Basi suranyumva. Nje nakumva ariko se uyu mugore rero. Nje suranyumva. Urushitani. Kuki wahunze? Kuki wahunze? Nahunye wowe. Wowe bana ngewe. Basi mbaranze gusobanura tugeze mu rugo. Ariko uno muntu abanza agenda. Nabanza agenda mve mu maso. Wowe uri indaya. Nawe ndi indaya. Niki kigaragaza ko umugabo hari impeta yambaye? Akose kumbara. Mwinjire hara mu cyumba. Kandi ni makeya. Yewe ndi aya mafaranga. Bamva amaso ugenda kujya wenda gutunze ndakugabana saa sita nimugoroba kwishoro rogi uraramo wowe warangaburiye. Bivuga ngo ayo ngufata nkishyura zanjye urayishyura. Genda kwishyurira ni rogi. Genda ukore fagitire y'ibyo wampaye ninsoza nkwishyura. Mba mu. Ni 500 nkishyura. 500 subwo yagura. Cameraman njyewe nakubeshye ibi bintu ndabona ari ibintu bikomeye. Ikintu ngiye gukora no kwitabaza inzego zibishinzwe. Ikintu cya mbere kibayeho barabarekuranye bari bafatanye mwayibonye bamaje gufatana muganga arabavuye mwamubonye muganga nubwo nanjye namuzi ariko ndaza gushaho nimero ze abazabishaka bazamwihamagarire bamubaze ibibazo bashaka. Yavuze ko byinshi abitanga urukundo, ubutunzi, igikundiro, ababuze urubyaro, yavuze ibintu byinshi muganga. Nimero ze ziri hano kuri screen nkuko muri kuzireba, abamushaka bazamuhamagara bamwibariza amakuru neza. Njyewe ibi ntango nabivamo. Ciao ciao, naho utaha. Iyi yari Sawa Sawa TV show.